murabure ma bro story na rosi ijoro ni show ndawura nacyo muhu ndakumva murabure nimba ya bro na rosi natoraguye miliyari cyambere nakoze nagusindaza wakosheje wari kugura benz ubunduka hitijya kugura sans abaye nje numvaga nshonje niyo mpamvu kurya ibyo nabanje waranyobeye furiza wiri danje pambona utekereza nk'ibiswende uyashawe nzana hizo ibitarimo ibiryo nta mumaro nabifate nkaho nkwanga no kuri nje nakugiraga inama reka ngabanye ibyo kwigiza nkana wenda nari kugurame nk'ikamwa ariko narose n'inzozi njya kugura imbunda zo kura senemi ngaho nyumvira ubusazaho kugura ibindi urahiga abasazi none se nari gukora iki ko namamariza icyo nsaba ibiceri iyo basize ugura bibiliya cyangwa ukagura umugore mukimariya aho kugira ngo mpite ni mariya mu nzozi bugacya nkamubura byaruta nkagura bibiliya nkajya n'isomera stori za mariya kandi wabaye igisazi mu mutwe ubutekereza nkamubazi ubundi ubusa ufite inyatsiko n'ubundi byewe mba mbona na nazi narose natoraguye miliyari cyambere nakoze nagusindaza wakosheje wari kugura